Guha uburenganzira buri muntu bwo kubona serivisi iyo ari yo yose ndetse no kugira uruhare mu iterambere rye ndetse n'iry'igihugu cye hatagendewe ku miterere y'umubiri we, biri mu bisabwa n'amategeko y'u Rwanda. Bitandukanye n'iby'itegeko rivuga, bamwe mu bafite ubumuga bwo kutumva bavuga ko kugeza ubu abantu bose batarabasha kumva ko nabo bashoboye gukora ibyo abandi bantu badafite ubumuga bakora. Hategekimana Aimable ndetse na mugenzi we Tumukunde Roger ni bamwe mu bafite ubumuga bwo kutumva. Bavuga ko nubwo bageze mu ishuri, kuri ubu bibagoye kubona imirimo. Kubona akazi hariya muri leta biragoye. Barakubwira ngo wowe wifuza akazi, ni ikizami. Ikizami utumva se uzagikora gute? Ariko barandika. Kwandika bivuze iki? Nta kibazo, umuzima araza hariya akavuga, akajya gukora interview hariya akavuga amagambo. Umuntu muzima araza akirukanka, mfite projet, dushaka kuyikora. Abatumva baza bavuga mfite projet, bavuga wapi. Abatumva ntabwo babishobora. Kubera icyo wumva yuko bitashoboka. Kera nagiye gushaka akazi, nandika ibaruwa, ndayitanga na CV ahantu henshi hatandukanye. Abantu benshi barambwira ngo tegereza, na n'ubu nta gisubizo. Icyo kibazo kirangora cyane. Nifuje kwinjira hamwe ngo mbaze, barambwira ngo abakozi baruzuye. Ndabyihorera, ndimuka njya ahandi. Nabo mbasabye akazi, barambwira ngo wowe se utumva twagufata gute? Ntabwo byashoboka gukorana n'abandi. Ese kubera iki abantu benshi bavuga ko abantu batumva badashobora gukora kandi twifuza gukora nk'abandi? Imwe mu mpamvu aba bavuga ko badahabwa uburenganzira nk'ubw'abandi, by'umwihariko iyo bahuriye n'abadafite ubumuga ku isoko ry'umurimo, ni uko usanga abantu benshi batazi ururimi rw'amarenga, bityo bikagorana kumvikana. Abantu bavuga ko ururimi rw'amarenga bataruzi, wagenda ugiye gusaba serivisi bakavuga ngo genda muri association yanyu. Association nabo ntabwo bumva. None se association ubushobozi ntabwo, natwe abatumva ubushobozi ntabwo. Wumva iterambere ry'u Rwanda bavuga riva he rikajya he? Aba basore uko ari babiri bavuga ko bakoze umushinga wo gufasha abantu kwiga ururimi rw'amarenga binyuze mu buryo bw'amashusho, nubwo rwose batari babona uko bawushyira mu bikorwa bitewe n'uko nta bushobozi bafite kugeza ubu. Bakaba bizera ko uyu mushinga wabo uramutse ushyizwe mu bikorwa ngo byagabanya akarengane bahura nako binyuze ku kutumvwa, kuko bashobora kumvikana n'abantu batandukanye binyuze mu rurimi rw'amarenga. Debut Console Iradukunda, Royal TV.